None se kuvuga ngo ubu birakomeye ku munsi harimbuka nka shitani zingana gute ku munsi umwe? Muraturimbura cyane, muraturimbura. Ubu ngo abantu niba bari mu kazi bakabona iki, tukabona igitero basigaye bakimenya. Kandi ubushize ntabwo bajyaga bamenya ibitero. Bande? Ntabwo bajyaga bamenya uko ibintu biri kuko ibitero birimo kuza, ariko ubu ngubu abantu basigaye bamenya ibitero, tuba tubohereza bakamenya ko ari igitero, bagashoshoza vuba vuba, barangiza bagahamagara bakiyambaza abijoro. Abijoro bakaza bakabagatabara. Mbere ntabwo ariko byari bimeze, ubu ngubu dusigaye mu dutesha umutwe. Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani, Kristo Yesu akuzwe. Mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio, kuko wenda hari abazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo. Impamvu ntitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho. Ku intego yatumye urubuga rubaho ukugira ngo twungurane ibitekerezo, ariko tugamije kurwanya ubuyobe, tugamije nanone kurwanya sekibi. Kera nkiri umukarisimatike muto, dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani, nigeze kubabaza, ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye, twebwe tuzazitera ryari? Wenda bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga, babigize nk'urwenya turabiseka, ariko igihe byari bindimo mpora nibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye. Twe ntidushobora kuzitera aho ziri tukazirimbura. Igitekerezo rero cyangumyemo, ariko ntigezeho nshaje, ariko ntacyo bintwaye. Niyo mpamvu nashatse ko kuri uru rubuga tuhitoreza kuzitera, aho kugira ngo zihore zidutera, ubwo tukazitera aho ziri tukazirimbura, kugeza ubwo zizatinya no kureba isi, kugeza ubwo zizatinya kureba isi. Mbivuze wasekuga buti byavuga ntabyumva, genda byumva, wowe ntubyumva ariko genda byumva, kugeza ubwo zizatinya kureba isi, uretse no kuyikandagiraho kuyireba. Kugira ngo rero ibyo bigerweho, hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye, ariko kuri njye numva byoroshye. Wambaza ute se kukivuga ko byoroshye? Impamvu ya mbere ni uko shitani Yesu yayitsinze. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri ni uko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha, akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana roho mbi, akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa Data. Izo ni impamvu ebyiri zikomeye, turamutse tuzihaye agaciro tukemera ko Yesu avuga ukuri ko atabeshya, nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka. Impamvu ya gatatu ni uko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose, kandi mu byaremwe shitani nayo ikaba irimo ari ikiremwa umuntu agomba gutegeka. Impamvu ya kane ni uko shitani uko abantu bayibwira atari kwiri, abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange, ariko si byo. Kubera ikidakomeye ni igicibwa, ni ikivume. Twe tuyirwanya turi abatoni b'Imana,
turi bikomangoma turabana b'umwami utegeka mu ijuru no ku isi. Odio rero mu nta muntwaro ndimo gukoresha ni gushyiraho audio. Audio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri. Kumenya ububasha Imana yaguhaye kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti, umuhanuzi n'umwami. Kandi genda iguha n'inema n'izindi mbaraga mu masakaramentu uhabwa ya buri gihe. Uwo mu Rwanda intwara afite n'ebyiri gusa. Iya mbere ni amayeri, iya kabiri ni iterabwoba. Nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho audio z'urugamba tuba twarwanye kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha. Ko ntushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde. Mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora. Mugende mumenya n'ububwa bwazo. Icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego. Wibeshye ko ari Foste ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana wabuguye mu mutego. Kububasha si ubwa Foste, ububasha ni ubwa Yezu. Yezu Foste azirukana mu izina rya Yezu. Ubwo rero ububasha ni ubwa Yezu. Nawe nuzirukana mu izina rya Yezu, Yezu umwemera, umukunda mwunze ubumwe, uzazitsinda. Aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Foste. Undi mutego nanga ko wagwamo naho zivuga kubera ko ari igihe tuba tuvugana n'igihe ziba zibwira. Ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Foste. Nanone wabuguye mu mutego, ntabwo ari umwihariko wawe. Nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira. Aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego, ndagira ngo umubwire ko amagambo zibwira Foste nayo zibwira muntu, muntu wese uzatatse, muntu wese uzirwaye. Aho zivuga Foste uzajya ushyiramo izina ryawe. Nicyo cyoroshye. Niba ari imitego zintega, niba ari ibigeragezo zingerageresha, niba zirimo zirira uko nazikubise, niba zirimo zigira gute, ushyiremo izina ryawe kuko nawe ubikoze zavuga izina ryawe. Kuko ntizavuga izina ryawe mutaho. Ntabwo rero umwihariko wa Foste. Ntabwo rero audio nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Foste ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icyo kurusha. Nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Foste uyu munsi akora nawe wabikora. Uti kubera iki? Ndakigusubiza. Impamvu ibyo Foste akora nawe wabikora ni uko Foste nta kintu na kimwe akurusha. Batisimu wahawe, Foste yahawe niyo nawe wahawe. Ni batisimu. Ugukomezwa Foste yahawe niko nawe wahawe. Ukaristiya Foste ahabwa niyo nawe uhabwa. Mbese ahabwa amasakaramentu nk'uko nawe uyahabwa. Ntacyo rero Foste akurusha. Icyo nicyo nshaka ko wumva.
Icyo nemera Foster ashobora kuba kurusha niba ari bwo gitangira ariko kubatangiye kera ntacyabarusha ariko niba ari bwo gitangira icyo nemera Foster ashobora kuba kurusha n'ubunararibonye kubera igihe abimazemo kubera uburambe burambe mu kazi burambe bugira icyo butanga wenda wo kubyumva uyu munsi si kwa byumva kubera uburambe afite nico cyonyine ubwo burambe rero niyo myumvire nibyo nanze gusazana nshaka kubisiga ku isi kugira ngo wowe ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Foster yabikoraga gute ese Foster byamugendekeye gute nshaka kubigusigira kuko uko nanjye natojwe n'abandi abandi utaga mu kwiremera abananze muri charismatique ko mbikora nk'umu charismatique abantanze muri charismatique bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje wenda bantoje ikoranabuhanga ritaraza twandika mu dukayi twe twarandikaga mu dukayi genda wandika buri kantu ubunambajije inyigisho ya mbere nawe muri charismatique zose ndazifite nta gakayi kanjye na kamwe nataye bazwa nuko usigaye ujya ahantu mu bakarisimatike ugiye no kubaha inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi udukayi twanjye twose ndadufite bagendaga rero badutoza buhoro yego uko abantu batozwa nanone siko bose batera intambwe hari abatozwa bakagenda bakabirambika hari n'abatozwa bakabikoresha ndi umwe rero mu babikoresheje urebe ikoranabuhanga ryaraje sinakubwira ngo ufate agakayi niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo kuko wabonaga ndetse akenshi bariharira ibindi ariko natwe turikireho ibigomba kudufasha kugira ngo rero bikugirire akamaro suko uzafata Foster nk'umuntu udasanzwe nuko uzafata Foster nk'umuntu usanzwe nkawe ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho ukumva ko utagomba kugarukiraho Foster yagarukiye ahubwo ugomba kurenzaho mu kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha naho ngaho nshaka ko tugera ntugarukiraho Foster yagarukiye ahubwo ukarenzaho ugatumbagira nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe murakoze rero reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina umubyeyi wacu Bikira Mariya izi mbuga ni zawe ndagusaba kandi ngo ture abana bawe bazikurikirana kugira ngo ube ari wowe ubatoza kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo Bikira Mariya nyir'impuhwe wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umpagarire uko ndi umunyabyaha umubyeyi w'umukiza ntibirengagize ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho amina ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina mugira amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yozefu batagatifu murakoze ubuse ari zimaze kurimbuka ari n'izisigaye nyinshi n'izihe sekibi ari zimaze kurimbuka ari n'izisigaye nyinshi n'izihe Ari. Ari.
nyine inyinshi nizihe nakubajije inyinshi sinakubajije ko zidahari nanjye ndabizi ko zihari ariko inyinshi nizihe sekibi inyinshi nizihe sekibi inyinshi nizihe Ntabwo turi benshi, ntabwo turi benshi. Ntabwo musigaye muri benshi? Ntabwo musigaye turi benshi. Ntabwo musigaye muri benshi? Yego. Musigaye mungana iki? Ntabwo turi benshi. Musigaye mungana iki? Ntabwo turi benshi. Kimwe cya kabiri cyararimbutse. Kimwe cya kabiri cyararimbutse. Biri kubananira kujera akazi neza. Yego. Kujera akazi neza bibananira gute? Biratunanira kugira ngo tugere ku bantu benshi tubatera. Hanyuma shitani nkuru ari zimaze kurimbuka ari n'izisigaye nyinshi n'izi ntago mbizi kubera icyo utabizi ntago mbizi ntago mbashinzwe kubimenya jyewe ntabwo uba ushinzwe kubimenya wowe wowe umenya ibimeze bite njye menya ibyo mba nashinzwe gukora umenya ibyo uba washinzwe gukora ibyo washinzwe gukora ni ibiki mba nashinzwe guteza akavuyo wowe washinzwe guteza akavuyo guhungabanya umutekano no kurangaza no gukorana n'abanegashateri no kwiba ubwenge bw'abantu no kwiba ubwenge bw'abantu ubwenge bw'abantu bwibute kugira mu burangare bwabo mu marari uko banegoshetingamo tukabagiraho ububasha tukiba ubwenge bwabo nibyo dukora nibyo mukora nibyo tuba twarashinzwe gukora no guteza akavuyo no guhungabanya umutekano no kubizira ibyabo no kugira ngo ntibabigereho nicyo tuba tugamije no kugira ngo ntibabigereho ibyo bagomba kubona byose imigisha yabo bike n'ibike kuyihungabanya imigisha yabo ntibagereho imigisha muyihungabanya gute ngo ntitugereho gutera ibitero tugabashyiramo gushidikanya igasanga turi mu kavuyo twanduye vuga cyane ntabwo ndimo nkumva igasanga muri mu kavuyo mwanduye ntimuyakire iyo abantu banduye ntabwo imigisha ibageraho ntabwo ibageraho kubera iki itabageraho ntabwo yakwicara ahantu handuye ntabwo yabageramo mwanduye ntabwo yabageramo muri mu kavuyo muri mu tuntu twinshi yego iyo migisha ntabwo ibageraho ubisubirayo yasubirayo
muzatunganira kugira ngo mwongere kuyihabwa. Yego, nuko bigenda. Nuko bigenda. Nuko bigenda. Rero tuba twahungabanyije byose kugira ngo imigisha nibatoka. N'imigisha itatu ugezeho bigenda bite? N'imigisha itatu igihe batabagezeho ntabwo mubihabwa nyine, ntabwo muyihabwa isubirayo, hanyuma tukabageraho ububasha kuko muba mwadukinguriye. Angaye bwanyu aho yagombaga kwicara tukahicara. Amigisha yagombaga kwicara murahicara? Tugahicara. Hanyuma mwahicara? Ahicara tukongera tukahamagara izindi nyine abo dukorana bose bakaza nabo bagatangira gupampingamo inyanda. Iyo twicayeho tugahamagara izindi abo dukorana bose kugira ngo buri muntu wese aze akore akazi ke muri uwo muntu. Niko bigenda cyangwa tumugire kububasha hose. Hanyuma iyo umuntu mumaze kumugiraho ububasha hose bigenda bite? Ibyo nyine turamufatira tugatangira kumuhungabanya bishoboka. Turamuhungabanya bishoboka kugira ngo n'uko kwemera gukeya yari agifite nako gutakara. Gutakara pe. Abari aho ngaho batazi n'ibyo arimo. Atazi ibyo arimo. Nabo iyo twemereye nyine tuhita tumugeraho ububasha tugatangiraho ngo tukumukoresha no kumutuma. Nuko bigenda. Nuko bigenda. None se ubwo musigaye muri bakeya murabona isi muzayigarurira mukabishobora? Turahangana nayo. Turahangana. Ntakundi yagenda. Turahangana paka habeho utsinda, habeho n'utsindwa. Murahangana habeho utsinda, habeho n'utsindwa. Twarabyemeye, twaremeye urupfu rwacu, dupfa ariko turwanya. Agasuzuguro kandi twarakarambiwe, n'akamenyero kandi twarakarambiwe. Agasuzuguro kacu mwarakarambiwe? N'akamenyero kandi twarakarambiwe. Ubu rero turahangana namwe. Duhangane dutsindwe ariko twahanganye. Hanyuma nimumara gutsindwa bizagenda bite? Tugenda mu nyanga y'irimbukiro ariko tuzi ko twarwanye. Nimumara gutsindwa muzajya mu nyanga y'irimbukiro ariko muzi ko mwarwanye? Nzi ko twarwanye, twagerageje byose byanjye. Hanyuma nuko mwiyemeje dukunde turwane. Turwane duhangane namwe, dukoreshe ibyo dufite byose. Dukoreshe byose dutsindwe, nta kibazo. Niba dutsindwe dutsindwe, ariko nyine tuzi ko twakoresheje imbaraga zacu n'ibyacu byose kugira ngo tugere kuri iyi si. Igihe tuyirwanira twamaze tuyirwanira tuviremo aho ngaho. Mwamaze igihe kingana iki muyirwanira? Tumaze igihe kirekire kuva ku ntangiriro. Kuva ku ntangiriro? Kuva ku ntangiriro mwarayirwaniraga? Twarayirwaniriye, ariko nyine ubungubu bidakaze cyane ku buryo biri kutugora. So twariyemeje yuko turwane twese, nihagira ugenda agenda azi ko intego bagerageje kwigeraho. Kubera icyo uvuga ko ubu ngubu aribwo bikaze cyane? Birakaze, muratujengereje mwese. None se kera bwo ntibabazengerezaga?
Hanyuma byaje guhinduka gute? Byaje guhinduka kubera nyine mwatangiye kwirwanaho. Mwatangiye kwirwanaho, abijuru batangira kubarwanaho, kubarwanira, barabibegurira, uwo mutwe mpuzamahanga yacu yose. Ubu ngubu imigambi yose dukora ni ukuyihimbahimba, gutangira bushashya. Kurura ibyacu byose ndetse n'ubuhimba ni nka kwa kundi ushobora guhimba ibintu kuko uzi ko ibintu byose birasanzwe warabibonye guhimba bishashi kandi guhimba bishashi bifata umwanya muremure ariko hari ubwo mutureka ngo tugire ikindi kintu tubaka kuko muhora mudutwika muhora mutubabaza ntabwo muduha umwanya kubera icyo uvuga ko murimo muhimba bishashya ibyo mwari mufite byagiye icyo dufite nkarabisenye ubu no gushaka kubaka bishasha ariko ntabwo turi kubasha kubyubaka kuko tubara mu ntambara namwe baratutegereje ntabwo buduha umwanya wo gutekereza ntabwo buduha umwanya wo kureba uburyo twabigenza tumereye nabi cyane ntitubaha umwanya gute ntabwo muduha umwanya muhora mu masengesho muhora muturimbura muhora mutwoherezaho abamarayika barinzi banyu mukahora mutwoherezaho abamarayika barinzi abamarayika batagatifu baroho mutagatifu urumuri rwabo rukadutwika ntabwo mudureka ngo duhumeke kada muhora mudutwika buri gihe hanyuma nimumara kurimbuka mwese mugiye mu nyenga y'irimbukiro bizagenda bite tuzaba twaye barekeye nti isi muzaba mwayiturekeye batwaye barekeye isi tuzaba twayivuyemo twabavuyemo mwese none se kuvuga ngo ubu birakomeye ku munsi harimbuka nka shitani zingana gute ku munsi umwe muraturimbura cyane muraturimbura ubu ngubu abantu niba bari mu kazi bakabona igitero basigaye bakimenya kandi ubushize ntabwo bajyaga bamenya ibitero bande ntabwo bajyaga bamenya uko ibintu biri kuko ibitero birimo kuza ariko ubu ngubu abantu basigaye bamenya ibitero tubohereza bakamenya ko ari igitero bagashoshoza vuba vuba barangiza bagahamagara bakiyambaza nijoro abijuru bakaza bakabagatabara mbere ntabwo ariko byari bimeze ubu ngubu dusigaye mudutesha umutwe umuntu niyo yaba adafite umwanya wo gusenga ariko yezu arahari aramuhamagara gusa uri rwe rumuyobore urumuri rwe ntabwo ushobora kurwegera igihe tugezeho ibyacu byose agahamagaraho mutagatifu ngo amufashe amubohore amukoreshe urumuri rwe iki gisebo ntishobora kuhungira kikamwegera tubanze tugahunga bataranatugeraho kuko tugezeho biba ari ibindi bindi iyo ubagezeho biba bimeze bite batwemeye urupfu rwacu mwemeye urupfu rwanyu bo batugezeho baraturimbura cya mbere badushyira kuko turahanga cyane kubera iki muhanga turahanga byaruta yuko wamwatwohereza mu nyenga y'irimbukiro direct byarutwa n'uko twabohereza mu nyenga y'irimbukiro direct kubera iki
turahanga turahanga kuko murabanza mukatuvugira mubona mukatu mukatufungira aho ngaho nk'iminsi ingahe noneho mwarangiza urumuri rw'umusaraba rukadutwika urumuri rw'amasengesho ryanyu rukayora rudutwika ruduhondagura rukatuvunagura tukagera mu nda y'irimbikiro tutakibasha nk'uko no kugira ntambaraga amaboko amaguru ibyo byose biba byarimbutse turi aho ngaho tugafungirwa mu nyenga turi nk'ikintu kiri aho ngaho ushobora no kwirwanaho. Ubu se mwarimu hamaze igihe kingana iki? Muhora mwadufungira kandi igihe muba mwaduhaye nuko bugomba kugenda nuko bigomba kugenda noneho njyewe nshinzwe kibabaza cyane kuko uyu mukobwa arambabaza akubabaza ati agatufungirayo yarangiza kudufungirayo agatangira kuvuga nka amasengesho yanyu amasengesho yabo mutengana dutabirane amasengesho kuri kiliziya yose yo ku isi hose nusurumva ibyo bihano byose n'uwo muriro wose ni mwinshi ntagaturekura ngo tugende aravuga ngo mubyeyi Bikira Mariya azaba ariwe uduherezayo urumva ntagaturekura ngo mugende oya aratugumisha aho ngaho tugakomeza tugatwikwa ababara amasengesho akadutwika amasengesho ntabwo ariyo yonyine noneho akavuga ngo ntabwo twababaje bose ntabwo twakoreye ibi byose abo rero nibavuga izina rya Yezu gusa mu budakika bwabo bakiyambaza nibura agatima kagakomangayo bibitanu byiyongera ibyo rero urabona kubibabaza nawe ari wowe byakubabaza nibyo bihano byongera bigadutwika bikadutwika bikadutwika tukifuza no kujya mu nyanga y'irimbikiro kuko urumuri rwaho tuba tuzi ko ruri constant ntabwo ruhindukura rumenyera kuko noneho urumuri utazi n'umuriro uru rumuri ruba ari umuriro kuri twe urumuri udashira noneho uw'inyongeza inyongeza utazi nuko biragutungura n'inyongeza igutungura kuko nta wundi udasenga ntabwo uzi agasengesho ari buvuge ari bukane gute ntabwo ubuti abo mudusabirane noneho amasengesho bari kuvuga ameze ati kuko asengesho biterwa n'urumuri rwari rwo kandi uru rumuri rukaba umuriro mwinshi kuri twe umuriro ubu biba ari n'ibihano byiyongera ibihano byiyongera bitumbye n'ibindi kandi iyo tugiye mu nyanga y'irimbikiro ibihano tuba twahaye hariya ni byo ngibyo tugenderaho ariko ndabyiyongera ibigenda byiyongera ndabyikuba ndabyikuba bikiyongera kuko buri muntu wese aba arimo kongera ibihano buri muntu wese twacetse buri muntu wese twababaje amaseni nawe akaba ibihano bihambaye ibitero byazo mwese amasengesho yo muri dusabirane uzi ukuntu atutwika yewe baba we buri uko tuba tuzi ko isaha yageze turifunga tuba twiteguye kubabara tuba twiteguye gusenyuka tuba twiteguye kuva gusenyuka kuko n'abantu bose baba bahuje amasengesho baba bahuje umutima bose baba bahuje umuri iyo isaha ye urupapuro noneho rukadutwika we rukadutwika Yezu abari urumuri rwe rwonyine ruradutwika perezenti we iradutwika ihungabanya
Ira tumena guri katuva na gura. Presence ira batwika. Ira dutika. Ira dutika. Tukababara. Tugashwanya gurika. Tukabura nubuga twongera kwiyunga. Tukabura naho tujya kwicisha kuko twafungiye aho. Nibihano bitambaye pe. None se Yesu aza muri dusabirane ryari? Soko mubuye. Buruko mubuye Yesu aba hari. Buruko duhuye Yesu aba hari. Aba hari. Yesu aba ari kumwe namwe. Ari kumwe namwe. Aba ari kumva abana be icyo bashaka. Aba ari kumva abana be icyo bashaka, icyo bifuza. Uko imitima yabo iri gukubita, uko imitima yabo imeze. Akagenda bohora akabagezaho impumuro, abaje bafite ububabare, abaje bahangayitse, abaje ibibazo, bose akagenda areba imitima yabo, akagenda abagenzura, areba icyo bakeneye, abaje bafite umutima bahangayitse, bafite confusion nyinshi cyane. Bose akagenda muri ndabo zakunda. Aba ashaka kumenya uko mumeze, uko mumwiriwe, uko muri buri gihe. Ese noneho iyo muteraniye hamwe biramunezeza bikamushimisha. Biramushimisha cyane, rero aba agomba kuza kureba abana be. Kubera iki bimunezeza bikamushimisha? Bikamushimisha kuko bamuba mwahuje, muba mwahuye mugahuza. Urumuri rwanyu ruba rwateranye. Urumuri rwanyu rukamunezeza ko ruba ruri kumwe muri mu gukorana hamwe. Iyo yabasigiye kuvuga ngo mukundane, biba birimo gukorwa. Icyo gihe mwese mba muri umwe. Mwabaye umwe. Mwemeye. Ibi ni biramunezeza cyane. Mwese turabyanga, ariko twavuze uko tubigeze we. Mwabuze uko mubigenza gute? Mwabuze uko tubigenza kugira ngo amasengesho ntiyongere kubaho. Kubera icyo uvuga ko mwabuze uko mubigenza? Aya masengesho tuba twarabuze uburyo tuyastopinga pe. Mwashaka kuyastopinga gute? Yaratunaniye biranga. Ni ibiki mwagerageje bikanga? Ni ibiki mwagerageje bikanga? Twakata amakonekisiyo, dushaka kubateza amakimbirane mo hagati yanyu, dushaka inzango, dushaka kubateza imyumvire mike, ariko reka da, byaranze nta hantu twageze. Byaranze pe. Kubera iki byanze? Byaranze kuko mwabaye umuryango ukomeye. Umuryango ukomeye gute? Umuryango ukomeye aho urubori rwose ruterana, ingabire n'inema zose zihura. Bose bakumva rumwe, bakumva kimwe. Rero nta kuntu wakwivanga muri icyo ngicyo, nta kuntu wakwivanga muri uru rumuri. Uranakoze agasuzuro ku kwinjiramo abana twika utaragera wegera. Kuko ni urumuri ruba ruzengurutse. Urumuri ruba ruhuje ruri gusabana. Ruri gusabana, ingabire n'inema ziri gusabana. Ziri gusabana n'Imana, ziri gutakambira Imana. Roho Mutagatifu ari kubavugira. Ab'ijuru bose bari kumwe, muri gusabana nabo. Iyo ngiyo nawe usurumva wabyivangamo. Wabyivangamo? Nawe wabyivangamo. Igihe baba bemeye gupfa nabi.
None se ubundi amakoraniro n'amatsinda y'abasenga mu bisenya gute? Niko ko nyine nakubwiye. Mhm. Geza kubatera, kubateranya, kugira amashari, kugira ubuduki. Mhm. Inyumvira yabo tukayihungabanya, tukabarangaza, ariko mwebwe nibyo mwabaje gusenya. Mhm. Mwebwe nibyo mwabaje gusenya. Twebwe nibyo twabanje gusenya. Nibyo twabanje gusenya, mwebwe mwabaje kuganiraho. Mhm. Mwebwe mwabanje kwemeranya nabyo. Mhm. Urumva kubatera nabo babyoroshye. Mhm. Muri kusenga. Oya. Muri kumwe mwe. Babishoboka. Mhm. Babishoboka kuko murumvirana. Mhm. Mukamenya kuriya yo yavuze uracece kukamuvu afite icyo akurusha. Mhm. Nuriya nawe icyarusha undi. Mhm. Gucyo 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 murubahana. Mhm. Murubahana mugahuriza hamwe. Mhm. Ibintu by'amajyaro byose mwarabikuye mu nzira. Mhm. Umwe yatangiye gusenga undi araceceka. Mhm. Akamenya ko ni Roho Mutagatifu washatse ko mbese ni uko musigaye mubifata. Mhm. Mubifashe nk'aho ari ibintu bisanzwe ariko. Mhm. Ibyo bintu biratubangamira kuko ntabwo dufite uburyo twabatandukanye, ntabwo dufite uburyo twabasenyana, ntabwo dufite uburyo twabahungabanya. Nubwo bamwe dushobora kubarangaza mu masengesho. Mhm. Abandi urumuri rwabo rurabakangura. Mhm. Tukabakurayo. Mhm. Bakongera bakagaruka. Mhm. Mugahuza. Mhm. Urumva, urumva ibyo bintu. Mhm. Byoroshye. Kuko murimo kumva kimwe mukabyumva kimwe mugasobanukirwa mugasobanukirwa kurushaho. Mhm. Mukabyakira kurushaho. Mhm. Ah, biragoranye, biragoranye. Byaratunaniye. Byarabananiye. Byaratunaniye. Mhm. Mhm. Basigaye bazi n'amasaha bagomba gusengeraho. Niba basenze. Abantu basigaye bazi ko bagomba kuba mushapureyimo. Mhm. Niyo bari mu nama niyo baba bari hehe bagomba bakumva ko bagomba kuba bari. Mhm. Bagomba guhura n'abavandimwe. Batahura batafite uburyo bahura akavuga ngo abavandimwe turi kumwe. Mhm. Yes. Ndi kumwe n'abavandimwe dufite twakire twese ntabwo ndi bubashe. Ariko roho ihari. Mhm. Turumva hari ikintu wakora aho ngaho. Mhm. Nta kintu warenza. Mhm. Nta kintu warenzaho pe. Nta kintu warenzaho. Nta kintu warenzaho ntabwo ushobora no kuko bari kumwe nabo. Mhm. Iki kintu yaba yabwiye roho ye kujya hariya nyine mu masengesho. Mhm. Yaba yabwiye roho ye kujya mu masengesho. Ya mu masengesho pe. Mhm. Yabwiye roho ye kujya mu masengesho. Mhm. Yayibwiye bigenda bite? Iragenda ikajoininga n'abandi. Mhm. Mu masengesho niyo badahari ngo yumve ibyo bavuga. Mhm. Ariko iyo biri mu masengesho. Mhm. N'abavandimwe. Mhm. Iyo yateranye nabo. Mhm. Bateye hamwe. Mhm. Uko bimeze sumva mwebwe ni icyo kintu mwabaje kudutsindira. Mhm. Mhm. Ubuyobe imitego n'ibitero bya Sekibi. Ububasha bwa muntu. Urumuri rwa muntu. Umutsindo. Ubutabazi bw'abamarayika. Ubucibwe bwa Shitani. Ubutabazi bw'abatagatifu. Inyenga ku isi. Mu rumunyu w'isi. Mu rurumuri rw'isi.